umuntu mu giterane nk'iki twari turimwo vuba cyane nanashimye n'Imana hano arahaguruka mu bashumba arahaguruka mu bakozi b'Imana arahaguruka mu bavuga butumwa turi gusangira tumeze neza aravuga ati jyewe ndagukunda Sharira jyewe ndagukunda kandi kubwizo mpamvu nguhaye imodoka abantu bahita bakoma mu mashyi aravuga ati mfite imodoka zirindwi ariko imwe ndayiguhaye ndatahambwira madamu ni ryasezerano rwose ry'imodoka birarangiye iyo rwose ahantu byavugiwe n'umuntu wayimpaye kandi koko ni igihe cyayo abarayimpaye ariko ndagira ngo nkubwire uretse niyo kuma imodoka habe n'igare yampaye habe n'ikigurudumu byarahanaguritse birasibamo hashize nk'imyaka nk'ibiri rwose icyo cyo yaragihanaguye ntajya no kumusuhuza rwose akamwepa ndavuga ati iriya yo rwose ndayiretse rero imfatiro z'amasezerano zirasenyuka ubwo wakora iki se wamwanga se amwishyiramo wamurega se amwijundika wamugira gute kora urufatiro se rusenyuka ubwo uri mu biki cyakoze umudamu biramurya ko nawe yari yashimye Imana biramurya rimwe agiye kurangura ngo yumve umutima urabishya avuga ati koko bambesherera umugabo andwanira ishyaka amafaranga agiye kuranguza ahita yagura imodoka ayinyandikaho araza amereza ifunguzo z'imodoka amereza karite jone arambwira ati akira imodoka nanza agasuzuguro nubwo wanza agasuzuguro ariko imfatiro zarasenyutse undi muntu ama amasezerano ampa inka nabaye pastori mu giterane cy'abapastori nasengewe arahaguruka avuga ati nkurikije ukuntu wakoreye Imana nkurikije ukuntu wubashye Imana nkurikije ukuntu wanyigishije umurimo w'Imana ukamfasha n'urwego ngezeho mfite inka mu mutara nyinshi nguhaye inka ndayiguhaye ndavuga nti Imana ishimwe hamara amezi atandatu ndavuga nti mubwo hari atayimwaye imbanza ariko ntakuye ubwatsi mfata imodoka mpakiramo ibirayi mpakiramo ibitoki nkubitamo inkoko nkubitamo amafata nkubitamo shyiramo umudamu n'abamperekeje tujya gukura ubwatsi ibaze nabaye pastori muri 2008 habe n'inkoko arama hari igihe abantu baduha amasezerano tukayagira imfatiro hari igihe imiryango ababyeyi baduha amasezerano tukayagira imfatiro hari igihe n'inshuti zacu ziduha amasezerano tukayagira imfatiro ariko uba wibeshye kuko izo ni imfatiro zisenyuka dufite urufatiro rumwe gusa rudasenyuka ari rwo rwitwa Yesu Imana ishimwe cyane Zaburi ya 11 n'umurongo wa gatatu haravuga ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki kongere dusome no muri Yobu igice cya 21 n'umurongo waho wa gatanu n'uwa gatandatu haravuga ngo nimunyitegereze mwumirwe maze mwifate ku munwa iyo niyibutse ngira ubwoba kandi umushyitsi ugategisa umubiri wanjye nayo magambo uyu munsi tuganiraho cyangwa se tuvuga dufite iyi ntego ivuga ngo ni iki cyakorwa igihe umwana w'Imana ari mu kigeragezo ni iki cyakorwa igihe umwana w'Imana cyangwa se umuntu w'Imana cyangwa se umukiranutsi cyangwa se umukozi w'Imana byose biravugitse kandi bose bazazamo mu nyigisho tuzaganiramo Yesu ashimwe rero ngo ni iki cyakorwa igihe abo bantu bari mu kigeragezo hanyuma umwanditsi aravuze ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki
niba imfatiro zishengwe. Uyu ni Dawidi wabivuze. Iyi zaburi biragaragara ko yayanditse cyangwa yayivuze cyangwa indirimbo ari mu bihe bigoye, ari mu bihe by'ibigeragezo, ari mu bihe by'intambara. Hanyuma aravuga ngo umukiranutsi yakora iki igihe ari mu bigeragezo, kuko yarabonye kuba ari umwami bidashobora kugira icyo bimumarira mu gihe imfatiro zasenyutse. Areba ukuntu yishe idubu, yishe intare, yishe inyamaswa zikomeye, yishe Goliyati, abona gukomera kwe, abona ukuntu yari umusirikare ukomeye, ukuntu yari umwami, ukuntu yari afite imbaraga, ariko abona imfatiro ziramusenyukanye. Arangije aravuga ati niba imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Ikintu rero yahisemo ni ukwiyemeza kuba umukiranutsi kugira ngo abashe guhangana n'urwo rugamba. Niho yahisemo, yahisemo kuvuga ko agomba kuba umukiranutsi, agomba kwiyemeza gukiranuka kugira ngo Imana imurwanire, kubera yuko imbaraga ze n'ubushobozi bwe ntacyo byari gukora mu ntambara yari afite adashyizemo kubaha Imana no gukiranukira Imana. Imana ishi cyane. Bibiliya rero yavuze ngo niba imfatiro zishenywe umukiranutsi yakora iki? Iyi ni Bibiliya yera yabivuze. Nasomye Bibiliya enye igutegura iri jambo. Bibiliya yera yaravuze ngo niba imfatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki? Bibiliya ntagatifu yo yaravuze ngo niba igihugu cyataye umuco intungane yaba igishoboye iki? Yaravuze ngo niba igihugu cyataye umuco intungane yaba igishoboye iki, yaba igikoze iki? Hari igihe igihugu gita umuco, hari igihe ibihugu bigenda bigata umuco, bigata ubumuntu, bigata ubuzima, ibihugu neza bikangirika, kandi ibyo bihugu bigata umuco. Harimo abakozi b'Imana, harimo abakiranutsi, harimo abantu b'Imana, ariko igihugu kikagenda kikangirika kigata umuco. Mbese byabaye gutyo, igihugu cyataye umuco, umukiranutsi yakora iki? Bwana sifiwe. Tujya twumva abantu b'Imana bavuga ngo ese genocide yabaye mu Rwanda nta bakozi b'Imana bari bahari, nta bakiranutsi bari bahari, nta bavugabutumwa bari bahari, nta bapastori bari bahari? Ye, twari duhari, ariko imfatiro zari zasenyutse. Twari duhari, abavugabutumwa bari bahari, abakinjwa bari bahari, ariko imfatiro zari za igihugu cyari cyataye umuco, abayobozi bari bataye umuco. Muri kubyumva rero aha ni wo Dawidi yagombaga kwibaza ati umukiranutsi yakora iki? Kiriya gihe wowe wari gukora iki nimba uri hano uri umukiranutsi, uri umukozi b'Imana? Ushobora kuba utaruhari, ariko ndagira ngo nkubwire, hari igihe kigera hakabaho izindi mbaraga n'ubundi buryo. Nibyo tuzareba icyo wakora muri ibyo bihe. Yesu ashimwe. Nibyo tuzavugaho, tuzavuga ibyo kwakora mu bihe bimeze gutyo. Mu bihe Bibiliya ijambo ry'Imana yo iravuga ngo niba byadogereye umukiranutsi yakora iki? Iyo yaravuze ngo niba byadogereye, hari igihe ibintu bidogera, hari igihe bidogera mu gihugu, ibintu bikadogera mu rugo, bikadogera ku muntu, bikadogera mu kazi, bikadogera ku musozi runaka, bikadogera. Hari igihe bavuga ati ibintu byadogereye kwa runaka. Niba byadogereye umukiranutsi yakora iki? Yesu ashimwe. Bibiliya y'Ikirundi yo yaravuze ngo namba amatanguriro asambutse, iby'umugororotsi yakoze byapfuye iki? Namba amatanguriro asambutse, iby'umugororotsi yakoze yubatseho byapfuye iki? Yaruhiye iki? Imana idufashe bene data, dukomere ku cyo dufite hatagira udutwara ikamba ryacu, kubera ko Satani ni use. Nagira ngo mbabwire hari ibintu bisenya intambara zirasenya.
intambara zirasenya ahantu hakaba intambara akaba za genocide ibintu bigasenyuka abantu bagasenyuka ibintu bigapfa ibintu bigashira ubuzima bugashira hari igihe rero intambara iyo zabaye izizo kurwana muri kumva mu bihugu hirya no hino za Ukraine muri kubyumva no mu Burusiya murumva ibintu buriya birasenyuka niyo murebye kuri za televiziyo mubona ukuntu ama etage ari igita mukabona ukuntu amazu asenyuka ibikorwa by'iterambere bigasenyuka mubona ukuntu abantu bapfa mubona ukuntu ubuzima buharara nagira ngo mbabwire intambara irase ntabwo yubaka kiri kintu gisenya ni indwara z'ibyorezo indwara z'ibyorezo zirasenya mwabonye corona ukuntu yanyuze mu isi ibintu abantu bari bubatseho ibintu abantu bakoraga ubuzima abantu barifite birahagarara kubera icyo cyorezo cyatambutse mu isi mu Rwanda rwacu gusa ariko hasenyutse ibintu byinshi cyane ariko biravuga ngo niba ifatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki Yesu ashimwe nawe dufite twakubaza ushobora kuba warasenyutse cyangwa haraba wabonye nawe dushobora kukubaza tese wowe mu gusenyuka kwawe wewe wakoze iki wabyitwayemo gute uhagaze gute byifashe gute abantu barasenyutse abantu bagiye basenyuka hari iby'abasenya by'uburyo butandukanye ariko se wewe mu gihe byakubayeho ugasenyuka wabyitwayemo gute nawe twakubaza nange bambaze Yesu nashimye kandi Bibiliya iravuga ngo ucyambaye umwambaro w'intambara ngo ye kwirata nk'uwikuyemo atabarutse turacyari ku rugamba turacyari mu ntambara turacyari kurwana n'isi na satani n'umubiri niyo mpamvu rero ugomba guhora witeguye uko wakwitwara mu gihe wabuhuye n'ibibangamira ubugingo bwawe n'ibibangamira ubuzima bwawe n'ibibangamira urugendo rwawe watangiye ujya mu ijuru mbese bikubayeho wakwifata gute mbese nimba byarakubayeho byageze gute uhagaze gute bimeze gute ni ikihe gisubizo watanga Imana ishimwe izo fatiro ni izi yo Zaburi yavugaga ni imfatiro zishenyutse ni izi hano nagerageje gutegura imfatiro zigera nko muri 12 ntabwo ngomba kuzitindaho muhumure ariko iyo umuntu ari gusoma ijambo ry'Imana nawe aribaza nawe agategura urufatiro rwa mbere rero ni amasezerano hari igihe abantu baduha amasezerano tukayagira imfatiro hari igihe imiryango ababyeyi baduha amasezerano tukayagira ifatiro hari igihe n'inshuti zacu ziduha amasezerano tukayagira ifatiro ariko uba wibeshye kuko izo ni imfatiro zisenyuka dufite urufatiro rumwe gusa rudasenyuka ari rwo rwitwa Yesu Imana ishimwe cyane ariko izindi zose zirasenyuka umuntu mu giterane nk'iki twari turimwo vuba cyane nanashimye n'Imana hano arahaguruka mu bashumba arahaguruka mu bakozi b'Imana arahaguruka mu bavuga butumwa turi gusangira tumeze neza aravuga ati jyewe ndagukunda Sharire jyewe ndagukunda kandi kubwizo mpamvu nguhaye imodoka abantu bahita bakoma mu mashyi aravuga ati mfite imodoka zirindwi ariko imwe ndayiguhaye ndatahambwira madamu ni byasezerano rwose ry'imodoka birarangiye iyo rwose ahantu byavugiwe n'umuntu wayimpaye kandi koko ni igihe cyayo abarayimpaye ariko ndagira ngo nkubwire uretse niyo kuma imodoka habe n'igare yampaye habe n'ikigurudumu byarahanaguritse birasibamo hashize nk'imyaka nk'ibiri rwose icyo cyo yaragihanaguye najya no kumusuhuza rwose akamwepa ndavuga ati iriya yo rwose ndayiretse rero imfatiro z'amasezerano zirasenyuka ubwo wakora iki se wamwanga se amwishyiramo wamurega se amwijundika wamugira gute kora urufatiro se rusenyuka ubwo uri mu biki icyakoze umudamu
biramurya ko nawe yari yashimye imana biramurya rimwe agiye kurangura agiye kurangura ngo yumve umutima urabishya avuga ati koko bambesherera umugabo andwanirishaka amafaranga agiye kuranguza ahita yagura imodoka ahita yagura imodoka hayinyandikaho araza amereza ifunguzo z'imodoka amereza imodoka amereza karite jone arambwira ati akira imodoka nanza agasuzuguro nubwo hanza agasuzuguro ariko imfatiro zarasenyutse undi muntu ama amasezerano aminka nabaye pastori mu giterane cyangwa pastori nasengewe arahaguruka avuga ati nkurikije ukuntu wakoreye imana nkurikije ukuntu wubashe imana nkurikije ukuntu wanyigishije umurimo w'imana ukamfasha n'urwego ngezeho mfite inka mu mutara nyinshi nguhaye inka ndayiguhaye ndavuga ni imana ishimwe hamara amezi atandatu ndavuga ni mbwo hari atayimwaye imbanza ariko ntakuye ubwatsi fata imodoka mpakiramo ibirayi mpakiramo ibitoki nkubitamo inkoko nkubitamo amafata nkubitamo shyiramo umudamu n'abamperekeje tujya gukura ubwatsi ibaze nabaye pastori muri 2008 habe n'inkoko arama habe n'inkoko reka ndacyari ibyo ngibyo byo nasezeranijwe mu makwe no mu bundi buzima reka amasezerano ufite ni urufatiro rusenyuka nimba udafite Yesu murabyumva urwo ni urufatiro rusenyuka rero ndagira ngo mbabwire bene data mwubake kuri Yesu nahoze ndirimba gakorasi kavuga ngo twubake ku rutare rwiza urutare rutanyeganyega ni Yesu urundi rufatiro ni icyubahiro use ibyubahiro ntabwo mwabonye abanyacyubahiro ntabwo mwabumvise ntabwo mwasomye ibitabo ukuntu urufatiro rw'icyubahiro rugenda rugasenyuka nahuye n'umuntu wari we wendaga kugura indege ariko urufatiro rwe rurasenyuka aracena kugeza igihe agenda n'amaguru kugeza igihe anywa za sirutuwira kugeza igihe anywa inzagwa kugeza igihe agenda yinyarira mu muhanda urufatiro rw'icyubahiro rwarasenyutse abana bamuvugiriza induru mu muhanda ngo yinyarije basohotse ku ishuri ngo bakamukoba ngo yuu bamukoba akajya abirukana mu cyongereza akabirukana mu gifaransa akabirukana mu ndimi ngo gogo arameze amina ariko abana bakanyura inyuma bakanyura hirya ndamufasha kubirukana kuko nge nari imuzi urufatiro rw'icyubahiro rurasenyuka ndirinda kuvuga abanyacyubahiro b'abandi mu mazina yabo ariko murabazi muzi uko byabagendekeye muzi ukuntu byasenyutse kandi byatangiye gusenyuka bamwe banywera igikoma mu rukweto abandi barisha ibyatsi abandi bashobewe abandi bacana imbagara ibitanda byari buyu babicanisha igikoma ariko imfatiro zirasenyuka rero urwo wirwishingikirizaho rurasenyuka urundi rufatiro ni igihugu urufatiro rw'igihugu uziko ifatiro z'ibihugu zijya zisenyuka twari dufite igihugu hano mu Rwanda ariko ndagira ngo mbabwire n'ubu turagifite ariko icyo twahoranye mu bihe byashize cyarasenyutse kirasenyuka tureba bagewe ni mu Rwanda batahuze nabaga hari igikondo kandi nageze igihe cyo kwihisha Imana irambwira ngo ntiwongere kwihisha nzakurinda nakubwiye yuko uzanyura mu migezi ntigutembane uzanyura mu muriro ntushye nakubwiye ko umurimbuzi namuremeye kurimbura ntacyo azagutwara nakubwiye ko utazongera kwihisha nakubwiye ko nawe ukongeze itabaza ngo aryubike w'intonga ahubwo arasohoka akashyira ku gitereko rikamurikira abamwijima bari mu mwijima nakubwiye ko nzakurinda nakubwiye ko nzakwerekaniraho ijambo ryanjye ntuzongere kwihisha nguhaye resepasi hanyuma ibyagenze gutyo niko byagenze imana yambaye
ndese passe kajya nsoka muri genocide abantu bagapfa ndeba inzu zigasenyuka ndeba amaboko agatwikwa ndeba ibintu byose ngatembera nka vigikono nkajya kimihura nkaba kimihuraza mu kiyovu aba mu kiyovu nkagenda mbese nembera kandi nyura mu miriro mu bicanyi n'ubuhamya burebure ariko nari ndi kumwe n'Imana ibyo yari yarambwiye yari yarabishoboje nta wambonaga nagendaga habona ariko sinzi nimba Imana yari yarampinduye umuriro cyangwa umuyaga cyangwa marayika icyo nzi nuko yerekanye ijambo ryayo ko Imana itabeshye ariko narabibonye ibintu bisenyuka ndeba ibintu birasenyuka aya matara ya mashanyarazi arasenyuka amazu aragwa imodoka zirapfa abantu barapfa ibintu byose amazi ara amati aratobagurika ibintu byose bibavaga ibintu byose birasenyagura kugeza igihe n'inyoni mu kirere zari zagize agahinda ukareba na kaburimbo mu muhanda ukabona nayo yashobewe ukavuga ati mbese ukabona isi yayaze yamenetse yada ukabona yasinze ibyo rero narabibonye n'amaso yanjye ukuntu igihugu gisenyuka ikintu cyose washikwishingikirizaho uretse Yesu kirasenyuka urundi rufatiro ni umuryango hari abantu bagira imiryango ikomeye uwacu twari dufite ahantu hari umuryango ukomeye sinshaka kuvuga imiryango y'abandi amazina yabo ariko wari umuryango ukomeye uvukamwe abategetsi uvukamwe abantu bakomeye abariho kuri ubwo buyobozi bakomeye abana babo bakomeye ibyose abari ku mashuri abari mu buyobozi abari mu butegetsi abari hose ari uwo muryango nta muntu muri uwo muryango ujya gusaba akazi ngo akabure mbese aribo ibica bagakiza ariko ye baba we dore ngo genocide iraba ntiwamenye uwo muryango warazimye nta n'uwawuvuga nabasigaye bagenda bunamye bagenda bububa nibavuga niba kigezweho ahubwo bakigezweho waruzi yuko hari igihe abantu bagera ntibagerweho neza nibagerweho bakagira bakava kuri pose ibyo bikarangira ariko hari igihe abantu nanone amoko hari igihe imiryango hari igihe baba bagezweho ukajya ugenda uri fier kubera ubwoko bwawe kubera icyo kubera mbese umuryango wawe ukajya ugenda uri fier abantu baguha inzoga z'ubuntu abantu baguha ibiryo abantu baguha inka z'ubuntu abantu baguha amasambu abantu kubera icyo umuryango urimo ariko urwo ni urufatiro rusenyuka bona sifio ni urufatiro rusenyuka hari urundi rufatiro rwitwa akazi urwo rufatiro murarufite mu kanya murajyaho ariko nagira ngo nkubwire ntabwo ari urwo kwiringirwa ni mugakora ariko mwiringiye Yesu kuko niwe rufatiro rudasenyuka akazi karasenyuka neza aho udeponje bikanga aho wakoze bakakwambura ibyo ukora byose bigapfa mbese byose ejo hari umuntu wambwiye ati nimba usenga mbabari unsengere igihombo kije mu muryango wanjye kandi kimeze nabi kandi yagurishije inzu kandi yasezeye ku kazi hanyuma atangira gukora akazi ko gucuruza none arabona ari akazi ntiyagasubiraho ari inzu ntiyakongera ngo ayisubirane ibyo yishingikirijeho bishobora gusenyuka ariko Imana ishimwe ko abona ko urufatiro rusigaye ari urw'amasengesho akaba ari kubwira abakozi b'Imana ati nyamuneka abakozi b'Imana nimunsengere kuko urufatiro nari mfite rw'ubucuruzi akazi nakoraga karasenyutse mbese ifatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki n'urufatiro rw'inshuti rurasenyuka hari abantu bafite inshuti neza bafite inshuti bafite urufatiro rw'inshuti babeshejweho n'inshuti batunzwe n'inshuti batagira akazi ariko bacungira ku rufatiro rw'inshuti nk'ubu njye nigeze kumara imyaka itanu nshungiye ku rufatiro rw'inshuti mfite inshuti indihira inzu mfite inshuti ingurira amakara mfite inshuti ingurira imyenda mfite inshuti imatike njye mu ivugabutumwa uwo ni umwe mbabwiye ntabwo ari ebyiri arambwira ati mu bigeragezo ufite ngiye kubikemura ati nzakurihira inzu kuzageza igihe uzabona iyawe mubaye nk'ababyumva
nzasinshuti nzakuririza kuzageza igihe uzabona yawe kandi ntuzabura amakara yo gucana kandi nujya mwivuga butumwa ujye uzufata amafaranga kandi imyenda myiza amashati meza yaje uzajye uzufata amafaranga ujye kugura ishati ndetse akanyuza amakambi kanumudamu ubwo nari mfite urugo imyaka 5 umuntu akugabirira kwambika akurihira inzu murumva atari urufatiro se na umuntu wambwe ati kuzageza igihe uzabona yawe nishaka ne kuzayibona kuzageza igihe ntazayibona uzandihira yababa we arandihira we arariha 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 ntangira kuzana kabiri ntangira kubyibuha ntangira gutera haleluya ikazamuka ubundi ntiyazamukaga ubundi nateraga haleluya haleluya mbese nituka gatera haleluya munda nakirimo mbese ntagahogo ntakigatera haleluya nisaza nibonye cyane mutagikiriza ngubwo rero ngo niho nari mfite ubyutse niko abantu bajya bavuga ngo niho nari nkijijwe baba we ngubu sinkijijwe ja ariko uzu butumwa twavugaga ko bwari ubwo kwiyahura mwana ubwenge burimo ukajya uvuga ati mwirarere muterana tutari ko bande ubwo rero ngo niho umuntu aganirirwa kuko nababwiraga ngo dore uko bande yewe we nari nzahare yayinde mu rwego rwo hejuru ariko umuntu aranzahura ariko nagira ngo mbabwire ashize indi myaka itanu tutana atanamva ntabwo anyanga ariko igiheke urufatiro rwe rwarasenyutse rwarekeye aho nta kindi kintu yamurije muri kubyumva rero urwo rufatiro rw'inshuti narwo ruzi yarusenyuka rujya rurangira warukwiriye haleluya kubaka kuri Yesu nirwo rufatiro rutanyeganyega nirwo rufatiro rudasenyuka nirwo rufatiro ruzima nirwo rufatiro ibiti ubukungu rufatiro rw'ubukungu rurasenyuka ejo bundi numvise amakuru mu bihe byashize numva I Burundi batangaje ngo ikiro cy'indagara ngo ni 300,000 ngo bamaze ngo umwaka ngo nta esansi imodoka zimaze amezi ngo 6 ngo ziparitse ku mirongo ku esansi mbese wumva ubukungu wapi bwasenyutse n'ahandi n'ahandi bijya bisenyuka ariko dufite umugabo witwa Yesu. Haleluya. Tuzamuvuka. Tuzamuvuka. Niwe twiringiye, niwe twishingikirijeho, niwe wagiye adushingira imbago. Niwe wagiye udutambutsa tugatambuka. Bene data, turi mu gutangira, ngo nshaka gutinda, ariko nagira ngo mbabwire ngo mwubake ku rufatiro rutanyeganyeka. Mwubake ku rufatiro rudasenyuka, ari rwo Kristo. Imana nibahe umugisha. Ndagira ngo muhaguruke dusenga Imana ikomeze kuganira n'imitima yacu hejo tuzakomeza tuganira kuri iri jambo dusabe Boniface aze asenga Imana ka dufata umwanya dusenge kandi buri wese iri jambo arigirirye Waririmbye yaravuze ngo zikomeza ku rutare ahandi hose ni umusenyi rufatiro rwacu ni Kristo nitumuhanga amaso ntacyo tuzamuburana buri wese uri mu iteraniro itekerezeho bishobora kuba harahubatse bikaba binyeganyega bikaba byarasenyutse ariko iri jambo ryongere rikubake ndizera ndashidikanya ku cyumweru tuzagira umugisha udasanzwe reka dusenge nawe araza kongera asenge Imana nziza Imana y'imbaraga Imana y'ubushobozi jambo ryawe riratubwiye nk'ifatiro zisenyutse umukiranutsi yakora iki igisubizo turagifite igisubizo ni wowe tuzi neza ko araho twagiye twubaka bikanga ariko umwanditsi yaravuze ngo umunyabwenge yarubatse yubaka inzu ye ku rutare iyo mpamvu twubatse kuri wowe ntago dutewe ubwoba n'imiyaga ntago dutewe ubwoba n'imiraba uwo twiringiye ari hejuru ya byose uririmbye yaravuze ngo abiringiye abantu bajya babahemukira ndetse babahanga amaso bakabakoza isoni aravuga ngo ariko wowe ntuhemuka iryo zina ryawe urimbye yaravuze ngo amazina yose aribagirana uretse izina rya Yesu rizahora rimurika izina riruti ry'ababyeyi izina riruti ry'abagabo izina riruti ry'abagore izina riruti ry'abakoresha izina riruti ry'amafaranga
izina twumva tugahembuka abacuruzi bari hano abakorera abandi bari hano abakobwa bari hano abasore bari hano abagabo bari hano tuguhanze amaso ni wowe twiringiye mu iri teraniro uku kwezi kwa cumi dukeneye kukubona mu buryo budasanzwe dukeneye kukumva mu buryo budasanzwe inzira zawe ni nyinshi kugira ngo dutabare iri jambo rero karishora imizi iri jambo karigira imbaraga iri jambo reka ryera imbuto iri jambo reka rihindure iki cyumweru buri wese azahishurirwe buri wese azakumve azamenye umugambi wawe ku buzima bwe gahoro bana natwe kozi wawe ukomeza ubukoreshe komeza ahishurirwe komeze yerekwe ibintu bidasanzwe bibasha guhindura ubuzima bw'itorero basha guhindura ubuzima bw'igihugu basha guhindura ubuzima bw'urubyiruko nico waduhagarikiye ahangaha nico waduhereye agakiza ni ukugira ngo benshi bahinduka kubw'ijambo ryawe tugire neza muri byose mu izina rya Yesu amen.